Umuturanyi ni imwe muri filimi zinyura ku rubuga rwa YouTube kuri ubu ngubu zimaze kugira abakunzi batari bakeya. Ni filimi imaze igihe kingana n'amezi 5 inyura ku rubuga rwa YouTube. Akaba ari filimi yatangijwe n'umunyarwenya Kibonge Clapton. Akaba ari filimi rero iri mu rwenya rugiye rutandukanye. Ikaba irimo n'abakinnyi bagenda bakina mu mikinire myiza. Aho umukinnyi wa mbere nakubwira kuri ubu ngubu ukina muri iyi filimi ukunzwe cyane witwa Alphonsine. Akaba ari umukobwa akina mu rurimi rw'ikigoye. Undi nakubwira ni umukinnyi witwa Brenda, nawe akaba ari umukinnyi ukina mu iyi filimi, nawe akaba akunzwe bitewe n'uburanga bwe cyangwa se imiterere ye, aho igenda ituma benshi bagenda bamugaragariza urukundo rugiye rutandukanye cyangwa se rurenze uko wabitekereza. Undi mukinnyi ukinamo agakina nawe ibintu abantu bagenda bakunda ni uwitwa Pizza, akaba asanzwe ari umuraperi nyarwanda tuzi ku izina rya Khalfan. Nawe agenda agaragara muri iyi filimi, nawe agenda agaragaza ko akunzwe n'abatari bake cyangwa se ko agiye afite abamushyigikiye batari bakeya. Akaba ikinamo n'undi mugabo ukina avuga ururimi rw'ikigare cyangwa se ururimi rwo muri Uganda, nawe akaba akunzwe n'abatari bakeya, dore ko nabyo biri mu byongereye urukundo rw'iyi filimi. Noneho bikaba akarusho aho umunyarwenya Kibonge Clapton nawe akinamo nk'uko yari asanzwe amenyereye mu rwenya rugiye rutandukanye, bikaba akarusho cyangwa se bikaba uburyohe cyane. Undi mukinnyi nakubwira ni uwitwa cyangwa se ni umukinnyi wamenyekanye nka Esperance, akaba akinamo ari nyina wa Peter, nawe akaba ari umukinnyi w'umuhanga kandi ugaragaza ko imikinire ye iri hejuru. Rero abakinnyi bagiye bakina mu iyi filimi byagiye bigaragara ko abagiye bayongerera urukundo. Rero ni filimi imaze gukinwa mu gihe kingana n'amezi 5, aho ubu ngubu rero ku itariki nkozeho kino kiganiro ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 11 imaze kugera kuri epizode ya 24, ikaba imaze kumaraho amezi 5 ugereranye cyangwa ubaze igihe yatangiye kugira ku rubuga rwa YouTube. Rero iyi ni filimi imaze kurebwa n'abantu cyangwa se epizode ya mbere imaze kurebwa n'abantu barenga 245,000 ku rubuga rwa YouTube. Akaba ari filimi yagiye itangwaho ibitekerezo bigiye bitandukanye, aho bagiye batanga ibitekerezo bavuga ko ari filimi bakunze. Aho nk'umukinnyi Alphonsine cyangwa se Alphonsine uvuga ururimi rutari rumenyerewe cyangwa ururimi rw'ikigoyi rwagiye rugaragara ko ari ururimi abantu benshi bishimiye, dore ko bagiye bagaragaza ko buri gace cyangwa buri gice yajya agaragaramo akagaragara akina, dore ko bamwishimiye. Noneho rero kuri ubu byabaye akarusho aho bazanyemo n'abantu bavuga ururimi cyangwa se abakonyine nabo bavuga ururimi rwa hariya mu karere ka Nyagatare, aho bakina ku bintu bigiye bitandukanye byibanda cyane ku bworozi bw'inka. Nabyo akaba ari ibintu byishimiwe n'abatari bake nk'uko byagiye bitangwa mu makomenti agiye atandukanye yagiye agaragara kuri iyi filimi. Rero ikindi nakubwira ni uko kugeza ubu ngubu rero filimi Umuturanyi iri muri zimwe zikunzwe n'abanyarwanda batari bake, kandi bimaze kwerekana ko filimi nyarwanda zimaze kugera ku rundi rwego ugereranyije n'igihe naho byavuye naho bigeze ubu ngubu. Akaba ari ibintu rero byishimirwa na buri wese, cyane cyane abantu bakunda bakanakurikira ibijyanye na filimi nyarwanda. Ni ibintu rero bimaze kugera ku rundi rwego, akaba ari ibintu bigaragaza ko ejo hazaza hafi iminyarwanda bizaba bimeze neza cyane. Ikindi nakubwira rero kuri filimi Umuturanyi ni uko itambuka buri wa mbere ku rubuga rwa YouTube, aribwo bashyiraho igice gishyashya. Akaba ari filimi kandi nakubwira ko kuri ubu ngubu irebwa n'abantu batari bake, aho ishobora kumara isaha imwe ku rubuga rwa YouTube, ikaba imaze kurebwa n'abantu barenga 400,000 cyangwa 500,000, bitewe n'uko ari filimi yamaze kwigarurira imitima ya benshi bitewe n'imikinire y'abakinnyi bagiye bari muri iyi filimi, ndetse n'ubuhanga mu mitegurire y'iyi filimi igenda ishimisha benshi mu bayireba, ndetse igaragara ko ari filimi zagera ku rundi rwego bitewe n'ubuhanga cyangwa se bitewe n'ubutumwa burimo, aho bagenda bagaragaza imibereho yo mu buzima busanzwe, aho abantu babana umwe agahemukira undi
cyangwa se undi ntabashe kurangiza amasezerano yavuganye na mugenzi we. Akari ibintu rero bitanga inyigisho nziza kandi byishimiwe n'abantu batari bakeya. Noriho ikagaragaramo n'urwenya rugiye rushimishije cyangwa rusekeje, bikaba na byo byongera cyangwa bikurura abantu kugenda bayikunda mu buryo bugiye butandukanye. Rero iyi ni Kigali News, tukubwira ibintu bigiye bitandukanye byibanda cyane ku myidagaduro. Dufiteho n'izindi videwo zigiye zitandukanye warebamo ukabasha kureba byinshi twagiye dukora bitandukanye. Icyo usabwa rero, kora subscribe dukomeze kugenda tubana gatanu kuri gatanu, natwe ukaturemera ukaduha subscribe yawe ukaba uduteye inkunga ikomeye. Rero mukomeze kugira ibihe byiza. Kigali Real News irabakunda cyane, mukomeze kugira ibihe byiza, naho ubutaha.